Abantu bavuga bati: "Uyu mukobwa yaranitukuje." Ubundi bimeze gute? Waritukuje, wisize mu korogo, bimeze gute? Ni umubiri wawe? Ndabizi abakobwa dukunze kwiyemera, tukajya tukabeshya. Niyo uhuye n'umukobwa ukamubaza ko usa neza, wisize iki, kubwira ngo niko navutse. So nk'uko mubizi namwe, hano ni muri Afurika, ntabwo abapapa bacu na mama babyara abazungu. Yes, narisize. Yeah, narisize. Ubundi tubyita nimetoa tint, I move a tint. So nakuyeho tint nyine nk'uko ubibona. Yeah, narisize. Mfite n'ikibazo hano cy'utu tuntu. Hari utuvuta bari bambwiye ngo turatumara, ahubwo byabaye bibi, biba umukara. So njye nta kintu bimbwiye, unsetse cyangwa ntuseke, I don't care. Ni ubuzima, kandi mwese murabizi ko abakobwa bisiga amavuta. So ni ikintu kisa najya guhisha umuntu mubwire ngo njye ndi umuzungu se? Ntabwo ndi umuzungu, nta nubwo nigeze mba umuzungu. Icyo nzi cyo ni uko nisize, ndabikora, so nta kibazo.